We can, and we will. We can, and we will. Reka twongere tubasuhuza cyane, tubifuriza ibihe byiza aho muri mu nce zigiye zitandukanye. Twese n'ubundi ni Black TV 250. Tukaba tugarutse ku nkuru ejo twabagejejeho iri hagati, ikibazo cyari hagati ya Mutesi Jolly ndetse na Bebe Cool, umuhanzi wo mu gihugu cya Uganda. Iki kibazo rero cyangwa se iki kirego kikaba cyageze mu buryo noneho abantu bashobora kuba bakwiyunga, ariko hakaba hajemo izindi mbaraga. Rero ushobora kwibaza ngo ni iki? Mutesi Jolly yiyambaje Muhozi Kainerugaba, akaba ari umuhungu wa Museveni, perezida wa Kampala cyangwa se wa Uganda, akaba ari nawe mugaba mukuru w'ingabo. Rero icyo kibazo cya Mutesi Jolly, akaba Jolly yiyambaje uyu nguyu Muhozi kugira ngo abe yamuvugishiriza Bebe Cool ibintu bitaragera kure, dore ko twari twabatangarije ejo ko Mutesi Jolly yaba yatanze ikirego cyangwa se yiyambaje sosiyete yahariya muri Uganda iharanira kuba yaburanira abantu nyine mu byaha bigiye bitandukanye. Rero kugeza kuri uyu munsi ntabwo wenda ibigaragara byo ni uko Muhozi kuba yabwiye Bebe Cool ati: "Ibyo wakoze ntabwo ari byiza, ntabwo byemewe, siba buriya butumwa bwose wagiye ucisha ku mbuga nkoranyambaga." Na Bebe Cool ntabwo yatinze cyane, yashyize ku rukuta rwe rwa X avuga ko yishimira ko ikibazo cye cyangwa se uwo bita Muhozi Kainerugaba yivanze mu kibazo cye na Mutesi Jolly. Hanyuma tukibaza ngo ese ikibazo cyaba cyakemutse cyangwa se ikibazo kikaba cyagiye mu buryo? Ibyo byose ntabwo turabisobanukirwa neza. Ntituzi nimba Mutesi Jolly gahunda yari yarafashe yo kujyana Bebe Cool mu nkiko izagumaho, ariko ikigaragara cyo ni uko ikibazo cyabo cyivanzemo ubuyobozi bwa Uganda, kandi ubuyobozi buri ku rwego rwo hejuru. Iki kigaragaza iki? Iki kigaragaza ko Mutesi Jolly ashobora kuba ari umukobwa wenda ufite ijambo muri East Africa cyangwa se ufite n'ibyo akora bizwi, kuko iyo hageze aho umuyobozi cyangwa se umugaba mukuru w'ingabo yiyambazwa akavugira umuntu runaka, nuko uwo muntu nyine hari ibyo aba akora bizwi. Bivugwa ko rero chat zabayeho hagati ya Bebe Cool na Mutesi Jolly byagaragajwe ko iyo nimero yari ibaruye ku wundi muntu atari Mutesi Jolly mu mazina ye, nk'uko bigaragara mu byangombwa bye. We can, and we will. We can, and we will.